Umukozi twasanze adakwiye kuba hano, abo hejuru bahita baragusaba. Niyo mpamvu wabonye ubona ka kazi uriho uno munsi wa none. Rero Dieudonné ni umutangaza tukabisobanura. Ndumva rero wa cyakora nitubura gusoza turimo muze kugenda n'undi muhorerane Dieudonné, umusobanurire ko utabikorera urwango, ahubwo ushaka kumuhisha promotion ituma ajya muri wa mwanya usigaye. Murakoze cyane. Mwiza, intore z'umuryango wa Karangwa Jerome, dushima Imana iduhaye iki gitondo cyiza kugira ngo twongere kuboneka hano. Twishimira kandi iyo kabyara yabyaje inka, ko Imana itanga kubyara abahungu ndetse n'abakobwa. Uyu ni umunsi rero duhaye kugira ngo tuwishimiremo, ni umunsi duhaye kugira ngo tuwutaramiremo, twongere twumve kandi impundu z'ababyeyi, twumve urufaya rw'amashyi y'abagabo, dutarame, dutaramane, twishime, twishimane kubw'umunsi mwiza Imana yaduhaye. Ni MC Peter rero muri kumwe kuri uyu munsi, kuri iyi tariki. Ndagira ngo babwire muzehe Kajuga, nari numvise ba bashyitsi bacu bari kuvunyisha, hari abashyitsi barimo bavunyisha bifuza kuza gutaramana natwe, bakeneye ikaze mubahaye kugira ngo baze twishimane kuri uyu munsi. Nimunyemera rero ndajya kubaha ikaze. Murakoze. Mana, turagushimiye ko wabanye natwe, uduhaye igitondo cy'umugisha. Ngwino uduhe kucyishimira mu izina rya Yesu, amen. Murakoze. Ndagira ngo dufatikanyije muri iki gitondo cyiza, mutuze. Ntabwo amasengesho menshi cyane ariyo agera ku Mana. Imana yumva ibiri mu mitima y'abantu. Muzehe Kajuga, ndagira ngo hamwe n'u Rwanda dutuyemo rwa Gasabo batwigisha ibintu byinshi, ariko icy'ibanze habamo no gutegura bwoko bwe, cyane cyane iyo hari abateganya kuramira. Babashyitsi rero mwari muntumye kubwira ko mwabahaye ikaze, bahageze. Nagira ngo nyuma y'isengesho tubahereze umwanya n'ubundi mukomeze mubahe ikaze nk'umubyeyi. Bagaso. Kabyara byaje. Twababonye turishima mwinjira. Nagira ngo mbisabire muhaguruke murebe neza niba nta muntu waba waje aje kugina aba arimo. Numbwira yuko abo muri kumwe bose, igitekerezo cyanjye ndahita ngibaha, mwumva agahinda nagize. Urabona uko neza cyane cyane ibyo mbabona rwose. Umuryango wa Batazari ntabwo uzumviramo umuryango wacu. Urakoze cyane. Rero icyo nashakaga rero nibyo rwose. Uzi neza ko ikintu kigaragaza ko umuntu yakoze mu kazi ari igiki? Imyitwarire. Imyitwarire. Ariko kugaragaza, kugira ngo ugaragaze ko wakoze akazi kawe wakarangije neza, icyo ugomba gutanga hejuru ku mukoresha wawe ni iki? Raporo. Ni raporo. To uriya mugabo ni umuhanga ku kintu cyitwa mashini, niba yarayicometse ku yanjye n'ibiki, raporo nagombaga gutanga y'umushinga twari dushojeje arayigereza, niba yarayiforomasi, niba yaragize gute. To ubu mfite urwandiko rwampagaritse mu kazi kubera uriya mugabo. Nkaba rero numva rwose kuba tinyuka kugendana n'umugome nk'uriya hano, ku bwanjye numva mu muryango wacu tutabaha umugeni. Murakoze cyane. Kugira ngo Dieudonné abone aho ahera asobanura ibyo yakoze imbere y'iyi nteko biragoye, ariko nyuma y'uko icyo kibazo kiba, ndabizi umuryango hari uwo wagiye ukiganiriza. Noneho njyewe hari ahantu twahuriye ngiye mu kazi iwabo handi mwakoraga, nyuma yo kwenda guhagarika, ngenda njyanye Dieudonné kugira ngo nanjye bampe akazi. Aprofita kumbona, aranganiza, ambwira yuko ari raporo wari wakoze byanze bikunze yagomba kugushyira mu nkiko, ayibona mbere. Amaze kuyibona kandi asanga kukubwira ngo yisibe bitari bukunde, ahita arayikopiya kuri mashini yiwe, muri aho arayiforomata, arabyibura. None agenda abwira umukoresha yuko uri umukozi mwiza. Bahita bagukorera raporo nzima, baguha transfer, baravuga ati: "Uno mukozi twasanze adakwiye kuba hano." Abo hejuru bahita baragusaba. Niyo mpamvu wabonye ubona ka kazi uriho uno munsi wa none. Rero bitewe n'uko kandi ukabigeraho ndumva rero wa mpamvu iracyakora n'icyo gusoza turimo muze kugenda n'undi muhorerane Dieudonné, umusobanurire ko utabikorewe urwango, ahubwo ushaka kumuhisha promotion ituma ajya muri wa mwanya usigaye. Murakoze cyane. Nasaba ko umuntu wese akanza mwigire agafata agasoma byibura tukarinywera. Murakoze, twagizeho amagambo ubucuti budasanzwe none ya Kurenga wowe. Yagobe. Kurenga wowe. Ah, ngeze ngo inkoni inka cyane Emili we, ndabizi wamugona, wamugona. Ko nawe udafite. Uriya mugabo ni umutunzi, ntutinye. Ndabizi ibiraro bye n'ibyaturiye hafi hafi na hafi. Ariko ndumva bwa gasore atari bwo bwa mbere dukwera hariya hari ba nyirasenge w'umwana. Numva yabikora nk'uko yajyaga abikora. Usanzwe ubizi se, ntusanzwe ubikora? Urakoze. Turahazi. Ubwo rero abatahirwa baze kuduhitiramo, turabafite bazi ibyiza. Gusa icyo ngororaho ni uko uyu munsi turagukosha imisengo n'amagaju, imisengo, inyana ebyiri z'imisengo uko abivuze yari ari fizi mu mahembe, n'amagaju n'imikaka. Izo zirahari rwose. Urakoze cyane. Reka rero mu izina ry'umuryango nongere mpamye ko inkwano udukoreye tuzishimye. Ahasigaye ubu tugiye kwitaramira kugira ngo icyakugenzaga kirarangiye. Noneho twajya mu biganiro kuri ya ngingo Kamili yari agezeho, ariko nkubaze ikibazo: harya uwo musore wawe ntabwo akwirwa mwagendanye? Abaye ari hafi rwose twareba ikigero ageze. Urabona ikoranabuhanga ryaraje. Cyazikana k'amajwi, umukobwa nakunze w'Imana yateguye kera. Ati: "Byose ureba niwe wabiteguriwe." Charlotte, nta wundi wari ubikwiye uretse we gikundiro kana k'amajwi. Icyo ntasabye byose mu buryo nabikoze, none uyu munsi wari yiyemera nk'uko icyo babwiye ko uwishe kwa Charlotte usaba ibintu byinshi. Mwihangane n'abasaba byanyu abantu bakiri batoya, namwe iminsi yageze ariko serivisi itaraza, wasanga ryari yari yatangiye. Charlotte, ibyo byose cyane ibyawe, ibyo byose.